Wasanga akagahungu tujya guhura kagiye kuntera. Komera, sister. Komera. Ubuze. Ndi kujya hari imbere. Kora iki? Iwacu bari bamenye. Nanjye nari ndimo kujya imbere. Ahubwo se ko ntangiye? Hmm? Ko ntangiye? Si uwo muntu yabura gusuhuza. Ubundi se ubwo uranshakira iki? Uranshakira iki? Iyo uri mwiza ra. Ibyo se birakureba? Hmm? Ibyo birakureba? Utandeba se? Hafi ntabwo bikureba. Ahantu nkamwe ukuntu wabyemera ubu ko ari mwebwe umuntu, ari mwebwe Imana iba yaraduteguriye. Yaraguteguriye se gute? Eh? Ngo tujye tubaganiriza. Mutuganiriza se ubwo nk'ibiki? Hmm? Nk'ibiki? Si umuntu arakubwira. Ngagira icyo umbwira twumve. Gira icyo umbwira. Urabona nagukunze. Asi we, ntabwo nakundana nawe. Kubera iki? Reka, reka. Ubwo nawe urashaka kumbera Genda. nk'abanyarwanda. Uzajya gushaka abandi, genda aho ushigera. Nuko se unywa? Genda. Ari. Noneho wa mukobwa ubu ngubu ari buncike. Reba ibyangwe mba ndiho, reba akiryo mba ndiho, ihubi ntabwo ari buncike. Noneho mba nikubitemo ingofero yanjye, mba nigenda, noneho ntabwo ari buncike waraye. Reba ingendo ndagaswe uri buncike ra, mba nitaye agaparufe, mba ndimo ndahumva. Ubu ndebere n'aka gahungu. Meze bite se, kanya? Komera. Amakuru yawe? Komera. Ubu se igihe reka nari nkubonye numva ndakwikundiye. Reka, reka. Kubera iki? Umuntu usabana undi agahita amukunda? Nose kubera iki? Wapi mwana, muba mubeshya. Wapi, kubera ko ari ukuntu mba nicyo nifunze. Reka, reka, wowe niyo waza wifunze bingana iki sinakwemera. Urareba n'ikofi inyuma irimo irajwigira. Wamaze byose, ngewe by'ikofi mbirimo, reka, reka. Kubera iki? Wapi, iby'ikofi ntabwo mbirimo. Reba ariko ibyo wangwa imba ndiho. Icya mbere cyo ni uko nakwemera byanjye bingana iki ntabwo nakwemera. Wowe ba ntabwo ubizi, ejo nari ndimo nditembera mvuye turiya mu kabuga, nakubonyeho gake numva ndakwikundiye. Mbese ugenda unankotora? Njye narakoye numva ndakwikundiye, numva. Wapisha. Kubera iki? Uzajya ahandi, ngewe ibyo ntabwo bajya babimenyera. None se ubwo dukundana ikibazo byaba? Reka, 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 sinakundana nawe. Noneho nimba tutakundana reka mbe nigendeye. Nta kibazo, genda. Ubundi araza yomboka. Oya, nta ari. Mbonera uriya mukobwa wanyanzira, yaranyanze, ariko buriya abonye amina. Salama, kiraji. Salamu, salamu, muhungu wanjye. Meze bite se? Ntaribi rwose. Jesu. Shabona nikojeje hano mu mujyi gato. Yagura gake. Ngiye kureba yuko umuntu yabonamo icyana ariko. Cyane. Se nawe uracyashaka ibyana? Ah, umuhungu waretse kantu k'agaje wundi twahuye mvuga ati uyu nguyu ntabwo ari buncike, akancika sha, akagenda anutse. Ah, byatari. Se ni umukobwa? Ni umukobwa w'inzobe uringaniye mbega, ariko nawe umubonye wakumva nawe uguye mu kantu pe. Arabasha se? Byatari, ni umukobwa mugufiya mbega uringaniye, wambaye inkweto za kaki. Tumurebe se? Ese ubundi se waba umuziho? Ya. Ntabwo waba umuziho. Ntiwagane. Ni umukobwa wepfiriya nyine mu Gatsata. Ajya agerayo? Eh. Ajya ugerayo? Cyane, ubundi mu ndatembera nyine nawe ngerayo. None utaha muri kiriya gipangu cy'umutuku? Eh. Uriya? Eh, ahubwo n'uwo nguwo zenda ndumva nawe umuzi. Uriya mukobwa uzi ibintu yakoze, man? Eh. Babo ngo nimba bari bamutumye umunyu ngo hariya mu kabuga, uri hariya mu kabuga. Eh, ndahazi aho ngaho. Eh, twahuriye hariya kwa Kazungu arimo aratambika ajyayo. Mukobwa sha, mubajije izina, uzi ibyo yankoreye? Eh. Yarancemeje, man, yaranutse ngo ndiye imbwa, ndi ibiki byose. Eh. Gusa tuzi. Eh, duhuje uruhombero, man. Nta cyana arumva kiri kutwanga, sibyo? Nta kuntu ubundi umuntu agira akana twari dutangiye. Reka nyine mbanze nkubwire, n'undi naheza hisi ndabona arimo aratwanga, reka tujye tumuhuragure. Kubita umwana w'abandi, man, umuziza ngo Turicikira, man. Kunda. Turikikira. Cya cyana nta kuntu uzabona umuntu agifata ku ngufu. Ntabwo wamubona, uzi imbaraga afite. Wenda byibura gato ashatse kuvuga ati nyine dufatana akaboko, yaranduye nk'iryo iriya. Reka tugere aho tugikubita. Tugende. Ese man, Uriya hari n'akagatire tuzakubita igege. Iyi noneho man, turamufanya gusa, sinzi man. Ubwo se man, turamusanga? Ndabyibutse, hariya hepfo hari akajaride akunda kuba yibereyemo, wajya kureberayo. Hariya kuri ya jaride igize iri hariya ku ntuza ku Kuri muhanda. hari akajaride keza yakoze neza. Buriya twagerayo tukareba kandi tukamusanga. Tugereyo. Twagiye. Is the sister? Mama. Ntabwo ari bwa buhungu ejo bundi twahuye? Ubuhungu bwa so? Abandi guhasanga mwagambanye ngo muze kunkubita. Umukobwa w'umwigizemo. Ndabona wowe uri kwikinga n'igiti, ndaje nkukubitire imbwa ngaha ntihagire iyiyongora. Imbwa ya so? Mva ngaha, nimba wumva ubu nimba wumva uri umugabo utari imbwa, Imbwa ya iyongoza unkozeho n'uruhu. Imbwa ya so? Mbanze mbakubite mva mwumire. Mbese ubwo urumva ushaka kudukubita? Itonde we. Wabigenda aho ari butu. Dore n'izi mbwa ziri konyokanga. Urashaka kudukubita? Urabyahiye. Aha twe turamukubita. Muramubaza iki? Aha turamukubita. Mubaza gute? Mwe mugize abasore. Dore n'akara. Ni mwebwe. Rekura. Urafashe. Rekura. Dore n'uyu nkoni kari gafite n'akaka nkari gakubita. Nta soni mufite. Twajyana kumuvuga se. Dore ubu ngubu ejo bundi twarahuye bushaka kuneta, ndabyanga, none ngo bwari buje kunkubita. Cyase nawe toto. Bana musenyi. Uyu mukobwa afite agasuzuguro. Muramuhora iki? Eh? Mufite imbaraga. Oya. Mufite imbaraga. Muramubaza iki? Uyu mukobwa yari umunyagasuzuguro. Yabakoze iki? Eh? Yabakoze iki? Ibyo dushaka. Mbanze mbabwire. Ntabwo ari mwe mbwira. Ntabwo ari mwe mbwira. Uracyanira ibivugonyo. Washatse se? Nkeneye ko nzashaka nawe. Uramubonye? Sawa, reka tugende. Uzasanga Umva ngo ndamubwire, umva nyine Ubwo mubwire. nawe urangize rero ngo ugiye kufatira. Abashobozi koko ko nta n'ikinyabupfura ugira. Ubwo rero ngo muzi guprofitira mu kavuyo ngo ubonye nyijije, reka Nta reka n'isoni mwana. ibikorwa wakoze iyo nkubika wakanagikora. Oya. Nta Oya. soni wari Oya. ufite. Oya, ibyo ni iki? Kirebana n'agasoro. Namaze, namaze. Zumbwira gute? Namaze we. Kiranacuritse mwana yanjye we. Wowe urareba. Uraturitse, uraturitse. Urareba buti. Uraturitse we. Na buriya buhungu ugenda umubaze Nta we. muntu ndeba. Urebe Mbanze ngo mpite nkwicira nta hano. muntu. Mbanze mpite nkwicira hano.